Ese kurota urumwa n'inzuki bisobanuye iki? Burya kurota urumwa n'inzuki bisobanura umusaruro ndetse n'umugisha, nubwo hari ububabare. Inzuki zifitanye isano n'umusaruro ndetse n'umugisha, ariko kurumwa bisobanura kwerekana ko hari inyungu izava mu kintu cyabanje kukubabaza. Niba rero wararose urumwa n'inzuki, kurikirana videwo yose kuri ino channel ya Good TV Rwanda. Wibuke kugenda ukanze subscribe kugira ngo izindi nzozi tuzagenda dusobanura zijye zikugeraho kandi zikugerereho ku gihe. Kurota rero urumwa n'inzuki, ngicyo icyo bisobanura. Nanone bisobanura amagambo cyangwa se ibitutu cyangwa se ibibazo. Niba wararose rero urumwa n'inzuki, wamenya ibisobanuro byabyo. Kurikirana video yose kuri channel ya Good TV Rwanda, turahakubereye kugira ngo umenye ibisobanuro by'inzozi zigiye zitandukanye zigendanye n'inzuki kuri iyi videwo.